Nous voulons le château. Nous sommes Oya ngumbuye cha gitanda cyo kwa muganga kibagamo mudundo ngumbuye kwicyundeba umunyenga Alphonse uracyari wa wundi kabisa ariko nda mutima mubi ibyo tubyihorera iminsi mikuru si yiteguye gute yewe ndafaranga zo mu Rwanda ukunda cyane ninde nda bakamiriyoni na bawururiro eh bo nabandi bamiti nabandi bose nyine bamiti eh bamedi biti nakona lomora kwarafuka ariko rubari bintu gusa indiri bamedi kuna cyane ni arimba indiri bose rukundo ntare mfiramenya akubona babo dasa gutekereza umwanya muremure kandi babo eh ntamwanya gutekereza biti umunsi ntamwanya gutekereza Njyewe ntandukanye n'abandi bavuga ubutumwa muzabona. Njyewe ntago njya nakira ibyifuzo by'abantu byo gusengera kurya mujya mubwira abantu ngo muzansengere. Kubera iki njye ntabyakira. Gusenga biravuna ntago nabishobora. Gusenga bisaba kwiyiriza. Wirirwa urya njye nirwe ngusengera. Ntago nabasengera. Ntago nabasengera. Ntago njya kwirirwa mbabeshya ndababwiza ukuri rwose aho kugira ngo uzafate umwanya w'umpamagara ngo umukozi w'Imana ngo nugende uzansengere nta mwanya afite. Gusenga bisaba kutarara ku buriri. Ese byo nibyo bita gusereye kwinorara? Yewe. Cyakora sha umva. Nkagira Imana ugakubitana na mama. Ndamuzi. Intambara yanyu maze nkayifusifura. Maye mbabarira mbabarira musaza tudapfa ubusa gabanye ibyo bigambo byawe nagira hari imbere ntaranasohoka hano ukabonye mwa kunkora nawe. Ah, nta mwa. Natahumura. Bon voyage. Sha umva. Aho giye yo meze utyo ni batagupamparara papa. Icyaka aho kibabaza cyambere imihogo arakakara mu muhogo haraba arakakara akura ukabura amajyo ubure pfa na ruguru ariko amaro gasoma neza ukumvuga ruyibuye ubuzima ukabagarura nubwenge ukatekereza ishobora gukora umwe amazi ni hakorohera ahubwo abanywa amazi ni nka zizaturiga gutes kuko ubundi amazi ni ayamatungo amazi Jagora nukuri kw'Imana yewe nukuri hari no hari yabigishije yashobraga agafata abana beza nukuri akabashyira ku ntebe nk'iyo abana rirabura yarashyira ku ntebe nkaha abana b'inzobe yabashyira imbere imbere wewe waje imbere naje imbere basi nukuri kw'Imana bibi wari cyuki nukuri
Harabarimu badashiramo energy icyo bita